tufite ubutegetsi kuva kera, ubutegetsi usanga budahuriwemo n'abantu, demokarasi ntahiri, ko nta demokarasi hari, kandi ngira ngo n'iryo mpamvu yicano, nta demokarasi hari ngo abantu babone ibintu batsindiye. Icyo gihe kiba ikibazo cyo guceceka, kuko uravuga uti ubundi warashyize umuyobozi ari we wamwishyiriyeho, ni role yawe kumubwira uti warengereye. Ariko niba uzi ko umuntu waje bakamugushyiraho, genda byuka nk'igihe twagira mu ngo yari yaje, byaba abantu barakurikiranwe, bamwe baranabizira bagira frustrated, baterwa ipfunwe ngo umuntu yashyigikiye ngo twagira mu ngo, ukumva yuko umuntu agomba gushyigikira FPR ko ari ryo tegeko, urumva FPR nayo kandi bizwi yuko banabaza amajwi neza, n'ubundi abantu ntibayikunda barayitinya, ushobora gushiduka n'ubundi yari yanatsinzwe, urumva. Ariko ngo umuntu wafashije twagira mu ngo ni ikibazo. Hari aba iva Ingabire Victoire bavuga bati ibi n'ibi n'ibi, tuvuye hanze tuje kubigisha ibi n'ibi, bantaganda bayidamange naba barwana bari baragerageje kubivuga, nk'uko FPR nayo yagerageje kubivuga. Nuvuga ngo njyewe ntabwo binshishikaza gukurikiza urubanza rwa Sankara, icyo mbona kuri Sankara cyangwa uriya Herimani n'abarusesa bagina, icyo mbabonaho ni ikintu kimwe gusa, baratsinzwe ku rugamba, nicyo cyashobotse. Ariko ibyaha bakoze n'ibyo FPR yakoze, kuko FPR yaje itera irwana, urumva, ifite ibibazo itumvikanye na guverinoma. Iyi guverinoma hari amaplatifomu menshi kuri interineti, he abo bita Jambo Asebeli birirwa bita ngo ni bafite ingengabitekerezo, abo bose abana bajijutse batazi n'ibyo mu Rwanda, babwira bati dufite ubwenge turi hanze mwaje tukicarana tukaganira, aho ugasanga guverinoma iriho kubera ko ifite igisirikare, ifite iki, ikaba rwose abantu babirasi batagize batakumvikana n'umuntu uwo ari we wese, urumva. Niyo mpamvu na bariya bateye, kuko hari impunzi ziri hanze zigomba gutaha. FDL barayibeshyira ngo ni interahamwe, ariko interahamwe nkanjye imyaka mfite, mfite imyaka 40 na interahamwe nzi twabanye n'izo twenda kungana, ni abasaza n'abana bato bivukiye bashaka gutaha, ariko badataha ngo bajye mu tobo baboze mu bwonko, nabo batahe bagabane, niba hari ashoboye ibintu nk'uko nabivugaga ajye muri kadete akore amakosi, akore ikosi, ntazaje guhanwa nk'aho abantu babashyizeho cya cy'inkomoko. Ibyo rero nibyo byatumye abantu baceceka, kandi akazi ibihano bikomeye. Ni ukuvuga ngo iyo urebye nk'umuntu nka Kizito, Imana imuhe iruhuko ridashira, twe tumwita n'umutagatifu bamukurikiye neza, Kizito yari umuntu warenze ibintu by'ubwoko, nubwo ubwoko tuzi ko tuburimo, nanjye ni nkako naburenze. Ngiye mpamvu ubonareze n'ubwoko, nibyo nabwira n'abantu batabizi, ngiye ubundi ndi umututsi, sibyo. Ariko intambara ikirangira, ni intambara irimo, twumvaga radio Muhabura, twumvaga ari ibintu bizaba ari paradizo pe, kuko wumvaga yuko icyo ikiranga Habyarimana cyose kizavaho, bari barageze no mu muganda, bati umuganda n'ubucakara bwa Habyarimana ntimuzawujyamo, animation ntimuzayijyamo, baraza. Umunsi wa mbere badufashe babyita gutera igipindi, baratuganiriza, nibo bazanye mwaramutse gute fiesta, ego ukabona barifotoza neza, akana kaguye bakagaterura kumanywa. Noneho bariya batipe ngiye kubona mbona batangiye guhinduka, abantu bavuga ngo ingoma yari yaratwaye ibintu by'abandi batangira gusahura, babumura amazu y'abantu bagiye, urumva. Ibyo biba bivuyeho iwacu, bakaba bari barahungiririma bari mu bantu baze Igifaransa, noneho barabafata ngo bavugana n'abazungu ngo hari amabanga bababwira, barabakusanya bose umuryango wose barabica, interahamwe zitarabishe. Nuvuga ngo kuri njye nahise mbona ko waba umuhutu waba umututsi harimo ababi hakaba n'abiza, ntabwo nagenda ngo ngume mu ku ruhande rwacu rw'abatutsi aribo banyiciye, ahubwo urumva icyo ni ikibazo kiba gikomeye, urumva. Ariko ndakubwiye ngo twari twijejwe ibintu by'agatangaza, ngo uyu muriro ngo ibintu by'isi ngo umuriro Imana itanga ngo amazi se tuti tujya kwishyura kuri litiro gazi ngo ibyo murabicitse, ariko ubu imisoro iriho ugiye kuyireba, ibyo bintu iteye ubwoba, urumva. Noneho
narindi kukubwira ibihano ubwo nari nivuze cyo kugite cyanjye nakize to buri harunjo yabibonye mwe byari mu magambo make kugira ngo nekane ikintu ndi uve nta mutu ushobora kurenganwa ngo nge mbyemere nta mututsi warenganwa ngo mbyemere nta makinamico yakinwa uburi ari abantu bakora makinamico nyibe nk'ibyo by'abamisi ibyo by'abasirikare nshisha amaso nzi kubona uwo mbona n'uwo ntabona ntago nzavuga ngo harimo bene wacu kandi abo bene wacu ariwo bangire nabi ariko nanone no mu bahutu ntago nzajyamo kuko tuba tudahuje ibibazo baba bavuga bati nitwe n'abatutsi batwiciye abaguye muri Kongo hari abahutu benshi bapfuye ngira ngo president wa Repubulika yarutse kubivuga ngo ariko batazize ubwoko bwabo icyo ni ikindi ariko nini ntabwo yateye kuba yarabivuze sibyo kuba yareruye hari amagambo menshi bagenda berura kari kera zanabigaragaza nka Rutaremara yaravuze ati kwari dufite imitwe icengera ahantu hose none se kuba ari baracengi bakajya no muremere ni de na hehe kuki nibitegurwa rya genocide byari rihari kuki batabibwiye UN bitari byabo imishyikirano ya Arusha nukuri bavuga ngo genocide yarateguwe nge nicyo mpfa n'abantu bene wacu ba ukajya kubona ukabona banyihaye bato mu ndahiro bande kuko bashaka gusuka abantu nka nk'urubyiruko abantu batuya nkamwe nuvuga ngo habaye inji ntambara muri 90 Imotanyi zitera ndetse tuswa ari abagande Museveni aravuga ngo abahungu banjye bancitse ariko arabafasha ikibabaje ntibari no kumushimira ntibari ku nta ninde bashimira wabafashije ntiyago bashobora gushimira umuntu bita Rujugiro ntibashobora gushimira kwa Rwigara na Kabuga Kabuga nuko yanze gushyiramo amafaranga Kabuga nta mukindi kibi ari kuzira yanze gushya na ba Mirongo abyo nibyo babuze abari aba bo kuri igitwe abantu benshi Gerard banze ko business bayinjira mu urumva Kizito niwe narenganyeho Kizito buri azi uko yagize yabuze abantu genocide arayizi Kizito ni uw'ikibeho ibyo byose yamenye amakuru y'ukuntu impunzi z'ikibeho z'abahutu zishwe wayoboraga ni yari ibingira birazwi yo ntago ari gupfobya abantu batumva yuko umuntu aza ahari amaraso y'urutayandi nituvuga ko aba bapfuye bipfa kuba ari ibyerekana ni nk'uko bavuga ngo abantu bigwa kurazo barapfuye ni abasenyeri nabo bavuga ko ari ibingira wayoboraga icyo gitero bishwe nta cyaha cyabageze abasenyeri hafi 10 gutyo ni biteye ubwoba hakaza n'icyo kintu rero nka Kizito yabonye ibyo yiririmbira indirimbo igisobanuro cy'urupfu aho yihanganisha abantu bose kandi kuko birumvikana nange ndi kumwe nawe harabishwe n'indwara gahinda burya ndika nta karihinda karuta kandi ushobora gupfusha babiri nka pfusha batatu twese twari tubakeneye cyangwa ugapfusha umuntu umugufitiye akamaro undi yapfushe ngabe undi yapfushije abana bibirara birwa musakuriza ntago wamenye uko gahinduka pimwa urumva avuga bihoreye ibyo byaravuzwe bahita bamwangira icyo baramufunga twabonye nuko yarangiye hari umugabo umwe mutazi yitwa Rwisereka bavuga ko ari mu bantu batiye inkunga FPL ari bakiri muri Zaire icyo bitaga icyahindutse Kongo Rwisereka yari ari muri Green Party ari vice president ndabyuka ko byari bishushye bandike mu museso bavuga yuko nyine bashaka kwemerwa n'ibiki n'ibiki marerezoma nka president wa Green Party ngira ngo yegerere ubwoba cyangwa yageze mu ndya yibagirwe uko ba urugamba barugambanye reka navuga ndigamuka uriye rero Rwisereka yaciwe umutwe abawe umuciye ntitubazi n'uwo bashyiraho ibyo bi gusa icyo tuzi cyo muri FPL hari bajya kugiye barananyigishije ndarahira ariko gusa narahiye kubera akazi nakoraga ntabwo ndi muri FPL na gato benshi barahijwe n'ukurahizwa biriya binu guca hejuru ni mwo Boko Haram yabafatika ite bagira abasilamu ntago uri umukirisitu ukomeza kuba umukirisitu ntago ugende muri FPL ariko uwatwigishaga mu kadarano bavuga ngo nuhemuka uzahanwa nk'umugome wari wese tubwira yuko bakiri mu ishyamba FPL gitangira bavuga ko uzacibwa umutwe ku buryo nahise nyeyitereza Rwisereka nti azize yandahiwe bamuciye umutwe babona igipande cy'umubiri babaje kubona igipande cy'umubiri ntabwo babibonye icyarimwe wumva ubugome ukuntu bumeze baguciye umutwe baragiye bawujugunye mu murenge umwe n'igihimba bagishyize ahandi ibyo byose iyo bireba ni iterabwoba byo kugira ngo umuntu atavuga niba umuntu uburavuga hari ikibazo gikomeye cyane nk'ubu nabajije n'abantu bazi ubwenge nayo icyo bita ingengabitekerezo icyo ari cyo uravuga waba uvuze iki mbuzanye ingengabitekerezo ukabona iteka mu gihe cyo kwibuka tansiyo zabaye itandi abantu barasa nk'abarakaye nta n'uri kuvuga kumva umugabo avuganye n'umugore we ati nakwica ibyo bibaho mu ngo nuko ari umucikacumu
bagahita gushyirenge gabitekerezo nyamara bibwiye undi munyarwanda ese undi munyarwanda yemeye gupfa atari umukeka cumu icyo ni ikibazo ufashe hari abagi umuntu avuye mu kabari yasinze ibyo abarabimuno mu minsi isanzwe abagabo barabigira ntago tubishikiye tushikiye uburinganire ko n'iryo terambere buri mugore n'umugabo bose buzuzanye ariko abagabo tusuko bikunda kwinywera kamwe akaza ari ipusa abonye aravuga ati nzica iki yagira ngo abibwiye umuntu uwo muntu akahita avuga ati kubera ko ndi umucika cumu kibaye icyaha gikomeye ati n'ubundi ubwo abivuze ni ibyo nyine yee kubera ko ariko yabarundi ngo yari yasinze tuza abantu benshi kuri internet batuka abantu ngo ni interahamwe atari interahamwe tuza abantu Josiane yiyamamaza avugaga ngo ni niba ari inguge na Green Party bigeze kumwita ngo ni inguge urumva ibyo birangiriraho ikintu rero kibuze ni ubutabera ni demokarasi ni ukuri mu bintu byabaye inshuti bakunze imbarutso ya demokarasi twaganiriye byinshi na Karasira Aimable hari byinshi yadutangarije hari byinshi yatubwiye bitewe n'imuguro ndetse n'inyigisho nyinshi zitandukanye zirimo iki kiganiro kizabageraho mu bice bitandukanye uyu munsi mwumvise part 1 ubutaha tuzabagezaho part 2 muzamenya byinshi cyane muri kumwe natwe tuzakora byinshi YouTube channel yacu ni imbarutso ya demokarasi.